Reka ndabaramutse mwe muriko muranyumviriza muri impande zitandukanye z'igihugu abari Bujumbura, Ngozi, Makamba, Kibitoke ndetse nawe udukurikiye uri impande zitandukanye z'isi ndakuramukije aho uherereye hose nyagasani Yezu nakomeze abane nawe. Kano kanya rero tugarutse n'inkuru ibabaje, inkuru iteye agahinda. Wa mwana wari umaze iminsi agwaye ahejeje ko yitaba Imana. Nta wundi rero ni wa mwana yitwaga Benifisi wari umaze iminsi hano ku mbuga nkoranyambaga, abantu benshi cyane bari kugenda bahererekanya amafoto ye ndetse bamwe bari kugenda bamwakira ubufasha, abandi bari kugenda bamusabira amasengesho. Rero wa mwana ahejeje ko yitaba Imana. Ni inkuru igeze mu matwi y'abarundi ku isaha y'isaa sita z'amanywa, niho humvikanye inkuru y'akababaro ivuga ko Benifisi ahejeje ko yitaba Imana. Dore ko ku munsi w'ejo bari bari kuvuga ko Benifisi ariko aragenda aremba, ariko agenda ababara cyane. Rero mu masaha y'isaa sita kuri uyu munsi nibwo humvikanye inkuru y'akababaro, inkuru iteye agahinda ivuga ko Benifisi ahejeje ko yitaba Imana. Ni umwana ari kugenda afashwa n'abantu batari bake hano ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'abandi bantu bagiye batandukanye bari bariko baragenda bamufasha bamuhereza ubufasha. Abadafite amafaranga cyangwa se abadafite uburyo bamuha amafaranga bakaba bajya ku mavi bagasenga bakareba ko hari icyo Imana yafasha uyu mwana. Rero umwanzi Satani ntago abikunze ko uyu mwana akomeza kuba mu buzima, ahise ko amutwara. Rero Benifisi ahejeje ko yitaba Imana, akaba apfuye yari afise imyaka 4 y'amavuko. Urumva ko yari umwana wari ukiri muto, yari umwana wari ukiri mutoya, yari umwana wari ufite ejo hazaza, ariko umwanzi Satani ntago akunze ko Benifisi akomeza kwibera mu buzima. Rero Benifisi ahejeje ko yitaba Imana. Reka twihanganishe umuryango w'uyu mwana, umuryango wa Benifisi aho uherereye hose, reka tubwira ati nimwihangane, tunabwira Benifisi ati aheza ni mu ijuru, ati igendere uraka marayika, igendere wa mwana we, ureke aho kubabara, aho kuguma uribwa n'ubuzima wakigendera, aheza ni mu ijuru umwana mutoya. Rero n'umuryango we reka tuwihanganishe cyane, tubabwira ati nimukomere kandi nimwihangane. Burya kubura umwana cyangwa se kubura umuvandimwe ni ikintu kitaba cyoroshye. Reka tubabwira ati aho muherereye hose mwumve ko Ndig News ibihanganishije, ibafashe mu mugongo ikabwira ati nimwihangane, aheza ni mu ijuru. Benifisi genda uruhukire mu mahoro, urukira akana kakiri gatoya wari ufite ejo hazaza, ariko umwanzi Satani ntago akunze ko urakomeza kwibera mu buzima. Rero mwe mwese muri ko muranyumva, niba ufise icyo wafasha uyu mwana kano kanya, ikintu gihari nagusaba ngwino usenge cyane, dusengere uyu mwana, Imana nyine imufashe, imwakire mu bayo, imuhereze ijuru kuko yari akamarayika, arakiri gatoya. Tujye ku mavi rero dusenge, tubwire Benifisi ati aheza ni mu ijuru, twagukundaga mwana mutoya, nubwo abenshi tutakuzi ariko waratubabaje. Hari benshi cyane bagiye babona amafoto yiwe bakababara cyane, kagati Imana ati reba icyo wafasha umugaragu wawe, reba icyo wafasha umwana wawe, urebe ko yakongera akagaruka mu buzima. Ariko umwanzi Satani, umwanzi w'ibyiza, ntago akunze ko Benifisi akomeza kwibera mu bazima, ahise ko amutwara. Rero Benifisi aheza ni mu ijuru. Tunashimira mwe mwese mwagize icyo mufasha uyu mwana. Hari abagize ubufasha bw'amafaranga bamuhereza aho muherereye hose, Nyagasani Yezu nakomeze abatere iteka, mukomeze muronke andi mahera menshi. Ndetse nawe wagiye ku mavi ugasenga usabira uno mwana ko Imana yamukiza, nubwo atabashiye kuba yakira, ariko nawe wakoze igikorwa. Nubwo utari ufite kuba wamuha amafaranga, ariko nawe wakoze igikorwa cyo kumusengera. Rero nawe Imana nikomeze ikwegere, ndetse nawe Imana igutere iteka, Imana nawe iguhereze ku mahera. Rero Imana nikomeze ibahereze umugisha muronke mwinshi cyane. Rero mwe mwese mwagize icyo murafasha uyu mwana mu bihe bitari byoroshye, mu gihe yari arwaye. Mwese burya reka mbabwira ati mwakoze ikintu gikomeye. Hari benshi cyane mwagiye mubona nk'amafoto ye cyangwa se mukabona amavidewo yiwe ari kwa muganga, mukagira icyo mufasha. Niyo utamuha amafaranga, burya iyo usenze uvuga ati Mana tabara uyu muntu, cyangwa ukajya muri commentaire ukavuga ati Mana tabara, buriya Imana ibikumva. Rero reka mwese mbashimire. Nigeze kuba napostinga ifoto ye hano kuri channel yanjye ya YouTube, mvuga ati Benifisi nimumufashe. Gusa hari ababyumvise, ndakeka ko nubwo mutaba mwaramuhaye amafaranga, ariko mushobora kuba mwaragiye ku mavi mugasenga uyu mwana akire. Nubwo bidakunze, reka tubwire uyu mwana Benifisi uhejeje ko yitaba Imana, tubwira ati aheza ni mu ijuru, kandi uraka marayika, igendere mu ijuru, ube witembera ubuganira n'Imana, ubuganira na data wo mu ijuru, muhere ko muganira. Twege rero tukwifurije urugendo rwiza, aho kugira ngo ugume ubabara, buriya wagenda ko mu ijuru ukaba uganira n'umukama, mukaba
ukigendera ukibera akamarayika kuko burya umwana mutoya aba ari umumarayika, umwana burya ukiri muto nta byaha byinshi aba arakora, aba akiri akamarayika rero. Benefis dukomeze twihanganishe umuryango we tubabwira ati mwihangane cyane, kubura umuvandimwe ni ikintu kitoroshye, gusa mukomeze mwihangane. Njye mwari kumwe n'Indigi, umwana ubikora ubikunze, umwana ubikora yipowe, umwana w'umushi, ariko mwe mwese ndabakunda cyane. Benefis aheza ni mu ijuru umuvandimwe.